Bwa mbere mbikora nari mfite imyaka 9. Satani, imyaka 9? Cyane. Ari ku myaka 18 umaze kuba waryamana n'abagabo bangana iki? Ko barengara. Hmm? Ko barenga. Bararenga bangahe? Ongera ijwi, ongera ijwi, hari ibintu byo gusakuza, ongera ijwi, hari ibintu byo gusakuza. Birenga iki? Birenga gute? Ni benshi, cyakoza ngereranyije. Zirarenga se? Zirarenga yavuga. Ngereranyije ni nk'inshuro 30. Yepa, zirarenga. Zarenze umubare. Nyine ni ukugereranya. Uragereranyije, nawe ntabwo ubyibuka. Harimo abo natibuka, harimo abo nibuka. Ariko- Noya, ntago urumva. Nanjye ni VIP mu kirere. Oya. Ubu ngubu mfite inzu yanjye nziza rwose n'imodoka. Oya, mu kanya uranamo nako kunywa, ariko njyewe reka Nta nkubwire. kibazo, baraguha icyo ushaka. Twongera kubaha ikaze, tunabashimira mwe mwakoze subscribe na like na share ku Buzima Bwiza TV. Tubashimira mwe mukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Uyu munsi kuri kamera zacu murahabona umukobwa wana mwiza cyane, murabona ateye fresh, ameze neza cyane, murabibona mwese. Uyu munsi twari twifuje kuganira nawe, navuze ko ngomba kuzajya mbazanira umunsi ku wundi akantu gashya. Bwashize mwabonye ibyo nabakoreye, naberetse, mwarabishimye, nabibonye, ariko n'uyu munsi hari akandi gashya. Muko bakwita nde? Okay, nitwa Leisa. Ongera ijwi, ongera ijwi batwumve. Nitwa Leisa. Lisa, Liza? Leisa. Lisa, umeze neza? Meze neza cyane. Hmm? Meze neza. Wakihangana ubwawe ukiyereka abantu badukurikiranye koko. Ihangane uhaguruke. Use mushaka kundeba? Haguruka, haguruka, hindukira nyine ukuntu ewana cyakora yego. Ni neza. Sha, bazatubwira, njye ntacyo mbivuzeho, wari umeze neza. Nari meze neza. Ngenda. Liza, mu buzima busanzwe uri umuntu ukunda iki cyangwa umeze ukora iki? Mu buzima busanzwe ndi umuntu witonda, wubaha, ariko nanone nanga umuntu ushobora kuba yansuzugura. Wanga agasuzuguro? Nanga agasuzuguro. Bivuze ko nkusuzuguye nanjye wansuzugura? Cyane. Buriya waza uri mutoya, waza uri mukuru, njye bose nyine, waza uri mutoya njye sinagusuzugura ngo nuko uri mutoya. Waza uri mukuru njye sinagusuzugura. Kuvuga ati waza uri mutoya ukangaragariza ko nyubashye nyine, nanjye ndakubaha, waza uri mukuru gutyo. Yes. Liza, none hari akabazo k'amatsiko njya nkunda kubona abantu nyine nagiye nkurikirana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, bavuga ngo abakobwa ngo baba muri showbiz bakunda imiziki, amafilimi cyangwa n'ibiki n'ibiki, nyine bajya kuri kamera akenshi bakunze kuba barakurikiranye ibintu ibyo ari byo. Wuncenci urayizi? Wuncenci urayizi? Hmm? Ko nabizi. Liza, ntabyo uzi? Ntabyo nzi pe. Nyine ngo bakunze kuvuga yuko ari abantu ngo baba barakunze kuryamana n'abahungu cyangwa se n'abagabo. Ibyo bintu waba ubiziho? Ibyo nawe wuncece nicyo bisobanuye. Ibyo ntawe ubiziho? Sha, niko bajya bavuga. Rimwe na rimwe uba usanga ari byo, ariko nanone atari byo. Nanone atari byo. Cyane. Liza, uyu munsi mfite amahirwe kuba nahuye nawe, nkaba wanyemereye kumpa ikiganiro tukaganira. Ikintu ngiye kubikubazaho, ako ntumbeshye. Oya, ntabwo nkubeshya. Ambwiye ko ngo abakobwa iki n'iki ngo akunze kubeshya. Liza, ngiye kubaza ikibazo kimwe, ariko uransubiza nawe akumva kandi wongereye ijwi. Cyane, ndagusubiza. Ubundi ufite imyaka ingahe? Ya, ubu mfite imyaka 18. Yego. Liza, ku myaka ya 18 wari waryamana n'umusore cyangwa n'umugabo? Urebye, byarabaye. Byarabaye ku myaka ya 18? Cyane. Byabaye? Byabaye ufite imyaka ingahe? Ni ejo byabaye? Bwa mbere mbikora nari mfite imyaka 9. Satani, imyaka 9 Cyane. Aryamanye n'umwana mugenzi wawe mwaryamanye? Oya. Sino kuvuga ngo ni bya bindi by'abana. Ntabwo ari byana mwakinaga? Oya. Ego. Mwakinaga ibintu bimeze bite icyo gihe se ubwo kugira ngo muryamane ufite imyaka 9? Hari umusaza twari duturanye. Yego. Uwo musaza yari inshuti no mu rugo. No kubera ukuntu nagaragaraga nyine nkaho nsa nkaho ndi mukuru, nanone ndi umwana mwiza nyine, ndi umwana ufite itoto, ubona nyine wakuriye mu biryo. Uwo musaza rimwe na rimwe akaza ari njye aje kureba, ariko akaza yitwaza mu rugo. Nuko bigeze aho nanjye urumva n'umuntu ukunda kwisanzura ku bantu bose nyine, mbona ko nta ribi, nkamufata nyine nkamwita nkanamwitaga icyo gihe sogokuru. Wari n'umwana icyo gihe, wari n'umwana birumvikana. Yari umwana. Yego. Namwitaga icyo gihe sogokuru kuko umuntu yari inshuti no mu rugo, no mu rugo bakambwira ati: "Suza sogokuru." Ubwo nyine mufata nka sogokuru. Hanyuma? Noneho njya kumusura, ubona nabirenze, ariko mu kujya kumusura akamfata, mva nahagera akamfata nyine, nkabona ashaka kuzana utuntu two hirya no hino, ngo ese ngo bite, ngo navuga ati: "Ni byiza." None se ngo shangura keza, nkavuga ati: "Merci." Nuko rimwe agerageza, icyo gihe ngiye kumusura mu rugo bari bantumye ngo ibido. Babwiye njye kubazanira ibido. Ibido iwabo? Yego. K'uwo musaza? Yego. Kuko amazi yari hafi kugenda. Rero twashaka kugira ngo tujye kuvoma amazi nyine atabura tutayafite. Bantumye icyo gihe ibido, ndibuka naragiye icyo gihe bwarendaga kwira ukuntu, noneho Gerageza ariko mwongere ijwi kugira ngo abakunzi bacu batwumve neza. Ntacyo, ongera ijwi, nta kibazo. Noneho mu kugenda anzanira amata. Ukuntu nakundaga amata cyane, noneho umva akimbwira ngo: "None se ngo waretse ngo ukicara ukabanza ukanywa amata ukabona kujyana ibido?" Ndamubwira ati: "Nta kibazo, ndanayakunda cyane." Kubera ko nari akana nyine, urumva namufataga nk'ari sogokuru, ntabwo nari bukeke ngo arankorera ibi. Yego. Nuko ndicara, anzanira amata mu ijage. Ayazanye, ubwo yari yashyizemo akantu kari butume nyine mbura ubwenge, mbese ntabwo nari businzire. Uri umwana. Umwana. Ariko yari bushyiremo akantu gatuma nyine mbura ubwenge, mera nkaho ndi nabaye zezenge, ziriya nzoga ariya ziriya nzoga nyine munywa. Bande ko njye ntabwo nywa inzoga mwana, njye ntabwo nywa inzoga njyewe, nibonye ko nakaye nahoze nywa fanta. Ahubwo nuko ndanywa mu gikombe cya mbere. Arambwira ati: "Yongere, nta kibazo." Ndiyongera, ndanywa amata, nenda kuyama, ndabaye ati: "Rero ndumva amazi, reka njyane ibido bantumye, batambaza impamvu natinze, kandi dore buri kwira, bajye kuvoma hakiri kare." Nuko hashize umunota, amasegonda, mu gihe akiri kuninza ategereje ko bikora, numva nangiye kuzungera ukuntu. Numva sinzi ukuntu nangiye kumera, kubera ko nari n'umwana nyine. Numva nyine ngira ngo ndarwaye, ndamubwira se ko numva umutwe utangiye kundya, nahe njye kunywa imiti, kubera ko icyo gihe nari ndwaye indwara, ngira ngo nyine niyo yahagurutse. Ego. Arambwira ati: "Hoya humura, nta kibazo, ntacyo uri bube." Mu gihe akiri kuninza gutyo, mba ncitse intege nyine, ntaye ubwenge. Nuko umusaza anterura njyana mu cyumba. Kiwe? Cyiwe. Gerageza wongere akajwi abantu bakumve neza. Akora ibyo akora, akoze ibyo akora. Ari umusaza? Ari umusaza. Wowe ufite imyaka 9, yego. Ari umusaza pe, ubona ko nyine nawe yakubera sogokuru. Ego. Nuko akora ibyo akora, mu gukanguka nsanga ndi ku buriri, mba ndarize. Ndavuga ati: "Muntabare." Mpamagara mama, ndavuga ati: "Mama iwe, muntabare, ngo sinzi, ndi kumva ndi kubabara, ngo hahandi." Uri iwanyu cyangwa? Ni ukuvuga ngo nari nkiri k'uwo musaza. Ni ukuvuga ngo iyo miti yari yashyizemo ntiyiri bumare iminota mike, nka 30. Ego. Ndarira, arambwira ati ngo: "Humura, nta cyabaye, humura." Ndavuga ati: "Ntuzi ko numva ndi kubabara?" Nkumeye guhamagara nyine mama. N'ubundi mu rugo hari Ariko ntago baje. Ego, ntago baje, ntago bari bunyumve, kuko hari harimo inzu nk'eshatu. Uri kumva n'ubundi nk'aho twari duturanye. Nuko arambwira ati: "Humura." Arambwira ati ngo akira ibido ngo ugende batagukubita. Ariko ngo nubivuge, ngo ko wasanze uri ku buriri. Ndavuga ati ngo oya, ndabivuga kuko ntabwo Afite n'ubwoba. Mfite ubwoba nanjye, mfite ubwoba, yari afite ubwoba nyine, ubona nyine nanjye nkabyibwira kuko numvaga ndi kubabara kandi nagiye nari kubabara. Kugenda biri kwanga, arambwira ati ngo yahise genda neza udatuma babimenya. Ndavuga ati wowe, ndabivuga byanga byakunda, ndabivuga ibintu wankoreye ibishitani. Ubwo nyine niryo genda ryitaga n'ibishitani kuko byari ubwa Aho mbere. Wari utaraba umwatsiye nk'uko uri ubu ngubu. Rwose ibyo nari nyiri agasugi pe. Ni ukuvuga n'ibintu yakoze ntabwo nari mbizi nyine, numvaga ndi kubabara bya danger ku buryo navuga se. Nuko arambwira ati se ngo basi kugira ngo utabivuga kuko iwanyu bamerera nabi bakanandega. Nuko ndatuza nyine, ariko nyine nyiri kurira. Arambwira ati hoya, ngereka nkuhe ngo basi ngo ngugurire irindazi, ngo se urishima? Nyine kubera nyine urumva Ukunda amandazi. Abana tuba twumva abana bose bava bakagera bakunda amandazi, utubombo, utubiswi. Nuko aravuga ati okay, ngo ariko ngo hano hari amandazi nari nakuzaniye, nuko nari nibagiye kuyaguha, ngo ariko akira ngo uyarye, nushake n'ayasigaruye riri iwanyu. Ngo kuko nta kibazo, nta n'ikintu bari bukeke nyine, uravuga ati ni sogokuru yamaye. Nuko arayama, naratuje icyo gihe, nsa nkaho nsekamo. Amarira aramanagura neza. Ubu akana keza. Mpita nyine mpinduka kubera ko nyine iyo umwenyuye, niyo wari ufite agahinda nyine ntabwo biba bikigaragara. Yego, none se kuva ubwo ngubwo mwongeye kubikora se? Oya. Ntabwo mwongeye kubikora se? Urumva Utaha. yahise agira ubwoba. Yahise agira ubwoba icyo gihe, nkajya numva amakuru ko mu rugo bavuga ati ngagiye kwimuka. Ariko tukiri aho ngaho, ibyo bintu byakubayeho warabyumvise, warababaye. Sa nk'ugira inama nk'abandi bana bari muri iyo myaka cyose bari no hejuru yayo, uburyo bakitwaramo kumva ibyo ntabwo ari byiza, ntabwo tubishyigikira. Ikintu nagira inama abana Ongera ijwi gake. bakiri muri iyo myaka yo hasi, ndetse n'abo tukiri mu rugero rumwe, kuko ntabwo ndakura cyane. Icya mbere ni ukwirinda ibishuko aho biva bikagera, yaba ari amafaranga menshi, yaba turiya tuntu nyine, iraha, ni ukwirinda iraha. Kuko ibyo bagushukisha ni iby'akanya gato, birashira. Yes, hanyuma ubu ngubu kuva kuri icyo gihe, ubu tubona ufite imyaka ingahe harya? Mfite 18. 18? Yego. Abakunzi bacu, sinzi niba uko abivuga ariko mubibona mwebwe, mbo warakuze, ntabwo ukiri umwe nk'uko byatangiye cyangwa se nk'uko byahe uyu munsi. Bivuze ngo ntabwo ukiri isugi nk'uko n'ubundi byarangiye, ntabwo ukiri isugi, cyangwa umwana yihariye bikaba n'ubundi mwakinaga iby'abana birangiye ukaba isugi. Urumva se ntabwo naba nyiri isugi. Yego. Mu ncamake, kutambeshya, Yego. ku myaka ya 18, Ku myaka ya 18 umaze kuba waryamana n'abagabo bangana iki? Ko barengara. Ko barenga. Bararenga bangahe? Ongera ijwi, hari ibintu byo gusakuza. Ongera ijwi, hari ibintu byo gusakuza. Birenga iki? Birenga gute? Ni benshi, cyakoza ngereranyije. Zirarenga se? Zirarenga yavuga. Ngereranyije ni nk'inshuro 30. Yepa, zirarenga. Zarenze umubare. Nyine ni ukugereranya. Uragereranyije nawe, ntabwo ubyibuka. Harimo abo natibuka, harimo abo nibuka. Ariko hari akabazo nari ncitse nakubajije. Uwo musaza, mumbabare nsubire inyuma ho gake. Uwo musaza kumva yagushutse akaguha n'amafaranga bikarangira, urumva kuva ugeze aho isaha mwongeye kubonana cyangwa muracyaturanye? Oya, icyo gihe urumva. Nyine mu rugo numvaga bari kuvuga ati agiye kwimuka. Umusaza wimuka cyangwa wowe? Umusaza. Niwe wabanje. Ni ukuvuga noneho njye ndavuga ati nanjye gutekereza, reka mbabwire ibintu yankoreye mbere yuko yimuka. Nanone ndavuga ati yampaye amandazi, mwihoreye mubabarire. Nuko umusaza hashize iminsi 2 nyine arimuka. Icyo gihe nta nubwo yigeze aza mu rugo. Yari afite ubwoba. Yagiye atarasezeye? Yego. Kandi mwari muturanye, muri n'inshuti? Cyane. Hanyuma? Nuko numva ngo yarimutse nyine, akana k'inshuti yanjye twari duturanye nako twakundaga gukina cyane, karambwira ati ngo uzi ko ngo wa musaza ngo ko nakuze iwanyu yimutse. Nyine sinabitindaho cyane, ndamwihorera, kuko n'ubundi mu rugo bamaze igihe bapanga ati tugiye kuva mu cyaro, tuhimuke nyine tuhave. Nawe mujyi Kigali? Ego. None mwarimutse cyangwa muracyari iyo mu cyaro? Oya, ntabwo tukiri mu cyaro, ubu twaje i Kigali. Musigaye muri tuye inaha muri Kigali? Cyane. None se kuva wagiye cyane ntimwongeye kuvugana? Uwo musaza ntiwongeye kumubona? Kuva ni ukuvuga ati na mva yahise arekera no kuvugana no mu rugo. Manza ahari yahise anababoroka, kuko hari igihe nigeze kumva mu mavuga, kuko hari ikirori bendaga kumutumiramo, ahamagaye abona yaramuborotse, papa ahamagaye abona yaramuborotse, baramwihorera nyine, birangira gutyo. Kugeza na n'uyu munsi ntimwongera kuvugana se uwo musaza? Kugeza na n'uyu munsi ntabwo tujya kuvugana, kuko mfite n'amakuru bavuga ko yapfuye. Uwo musaza yarapfuye? Yarapfuye hashize nk'imyaka ingahe, si 5 se ubu? 5 irimo, kuko nigeze kumva ngo mu rugo bari kuvuga ati ngo hari umuntu wapfuye w'umusaza wari inshuti yabo. Ego, bari kuvuga ati bajye kumushyingura, nanone baravuga ati twize kumutumira. Nawe yanga kuza mu birori byanyu? Nawe yanga kuza, yarababorotse nyine, reka bagereke kujya kumutabara, n'ubundi ntabwo bazi ibye. Bamwihorera gutyo. None ubwo wahombye iki? Wahombye umugabo wawe? Aya. Yari umusaza, uri kumva yabinkoresheje, rega yankoresheje n'ibintu bibi nyiri umwana, mbese urumva. Birumvikana. Yari amuhoteye muri make. None nawe ukaba wakomerejeho, wanze gukiza ngo wakire agakiza umere nkatwe. Dore mba ninywera amafanta, ubu ngubu wasanga ufite na liqueur ku ruhande cyangwa ufite n'inzoga runaka. Aya, nta nzoga. Ntabwo ujya unywa inzoga? Ntabwo njya nywa inzoga ko. None se kariya kantu ukaba ugakora gute k'akazi, ko wagira ngo ni akazi ukora, ngo zarenze 100, utagira ngo ni akazi uba urimo? Noya, ntabwo, urumva, nanjye ni VIP. Ntumbwe ko waje gushaka abakiriya kuri kamera zacu. Aya, nta by'abakiriya nabyo. Ukora VIP? Ndi kwihana. Urenda kwakira agakiza? Ndi gushaka kwakira agakiza, kuko nasanze biriya bintu atari sawa. Waramaze kuba mu VIP ariko? Urabona basa neza. Kuba umukire. Oya. Ubu ngubu mfite inzu yanjye nziza rwose n'imodoka. Oya, mu kanya uranamo nako kunywa, ariko njyewe reka Nta nkubwire. kibazo, baraguha icyo ushaka. Oya, ndarya inkoko, nta nkoko ziri kugenda hafi aho koko. Dore hariya hari inkoko nesha, ndarya imwe. Baraguha, baraguha. Ndarya inkoko pe. Ego. Uyu munsi kuva noneho natanganya gukora ibiganiro, amahirwe ya mbere abereye kuri kamera bita Ubuzima Bwiza TV. Niho hantu mbonye amahirwe yo gutuma umutumirwa wanjye akangurira inkoko na byeri, nako na fanta ndazinywa. Nta kibazo. Inkoko na fanta. Ikaziye. Ya fanta urishyura? Cyane. Mbonye ikiganiro kindyohanye kabisa, ngiye kunywa fanta nirira n'inkoko. Kabisa. None uyu munsi wenda tuvuge, sinzi neza, ntabwo ndi bubivuge mu Kinyarwanda, ariko niyo nabishyira mu Kinyarwanda babahinduriye izina. Hari ahantu bise ngo ni indangamirwa, abo bantu baba bazi. Indangamirwa se? Bagenzi bawe. Njya numva babivuga, kuko hari ikigo nigeze kwiga herega. Cyitwa indangamirwa? Cyane. Uwo mwarimu bayo mute mwandangamirwa mwe? Kuvuga ati none hari inifomu bigeze kuzana za siporo. Zari zanditseho gutya inyuma. Indangamirwa. Yego, handitseho Indangamirwa. Icyo kigo ntukivuga ntabwo. None iyo mipira yari imituku. Icyo kigo cyakatsindwa n'inkojo, ntukivuge kuko Indangamirwa. Noneho- Ariko urabizi akazina babahinduriye, urakaza ako kazina indaya, eh? Baje kuzita Indangamirwa, zateje akavuyo ngo ntabwo zikiri indaya, ngo ni Indangamirwa. Ah, Ese nawe waba uri indangamirwa? Oya, ubu ngubu ndi kwihana. Waririyo ariko ya VIP. Ni ukuvuga ati njyewe uburyo nabikoragamo, njyewe nabaga mfite commande. Ego. None se tuvugisha ukuri, impamvu ufashe umwanzuro wo ugiye kubireka ni uko wagize icyo wigezaho, ni uko Ni ukuvuga ati ni uko ntacyo bikumariye, bimeze bite? Niyihe mpamvu ugiye kubivamo? Njyewe ubundi impamvu yatumye nyine numva nshaka kubivamo, akenshi nagiye ngirwa inama n'inshuti yanjye magara ngira. Rimwe akibimenya ko ibyo bintu nabigiyemo, ntabwo byagize bimushimisha. Yego. Noneho agakomeza kungira inama, akambwira ati: "Ese ibi bintu wabiretse?" Nkamuca amazi, avuga ati: "Ibintu wowe uri kuvuga ntabyo uzi, ibintu birangaburira, ibintu nibyo bituma ndya neza, ahantu heza, mbese bimpa buri kimwe cyose, ntaho cyatuma mbireka." Rwose bivamo agatubutse cyane. Dore n'ibigabo by'ibikire ntabwo nabyitesha. Reka nkubaze ikibazo. Cyane. Tujya n'inama abantu, kuko njyewe ino channel yacu ubundi abantu bakunze kudukurikirana akenshi hagiye tuba dukunze gucishaho ibiganiro byo kugira inama abantu. N'inama wagira abakobwa bagenzi bawe? So inama nabagira, kuva njye nakumva nakwiye gukomeza ibi bintu, kuko sindi umukobwa mubi, sinabura umugabo mwiza, mbese. Hano baranahari, humura, hano barahari. Ahantu turi ntabwo turi twenyine, hari abandi bantu barahari. Barahari. Urashobora no kuhava twamubonye. Yego, ku nama. Kuko mfite n'umuryango rwose mwiza pe. Abenshi nta nubwo baba mu Rwanda. Ni ukuvuga ati aho mba ni twenyine tuba mu Rwanda. Nkavuga ati: "Se ni iyihe mpamvu ubundi ituma?" Kuko rimwe nigeze kugarura akenge, ndavuga ati: "Ariko ibintu ndimo si sawa." Ngenda mbireka gake gake, za nimero zose zampamagaraga ngenda nzireka, nzisiba, ziboroka, mbese zitazajya n'aho zongera kumbonera. So urumva inama nabagira bagenzi banjye b'abakobwa muri kudukurikira. Murumva igitekerezo cyiwe, namwe muracyumva ko atari kibi, ni umukobwa mwiza. Hano hari abasore bari mu kanya, ndabizi muri comment batangira batubwire ati: "Iyo nimero." Ase wavuga nimero cyangwa bazambaza? Oya, bazakubaze. Wabuze nimero yawe ukareba ko nta mikino. Oya, nimero yanjye ntabwo iri public. Ariko njyewe urava aho yimpaye. Turareba ase undi wowe wayibura? Ntabwo wowe wayibura. Yego. None mu buzima busanzwe, iyo utari muri ibyo, wenda uri nko mu rugo, uba uri gukora iki? So mu buzima busanzwe, iyo ndi mu rugo, ni ukuvuga ati ndabyuka nkareba uturimo nakora. Nta mukozi ufite? Umukozi? Ah, ndamufite, ariko nyine Murafatanya. Kumufasha biba ari byiza cyane. Mugakora uturimo z'ubwonko dukora umeze gute? Uzi gufura se? Ntabwo wafura, ntabwo wafura. Dore inzara uko zimeze, ntabwo wajya mu mazi ngo ufure. Oya, ni ukuvuga ati ku buryo se yamfurira na suve zanjye? Oya, ntabwo oya. Ni ukuvuga ati utwenda tw'imbere mba ngomba kutwishyurira, kuko ntabwo biba ari byiza. None se iriya niko kazi konyine ufite, ku buryo iyo usoje ibyo bintu nta kandi kazi ujyamo? Ni ukuvuga ati kuko mbega nkiva muri biriya bintu, nahise nari mfite ubundi impano, mfite impano nyinshi, navuze ati nshobora Kagira gukora inkuru. n'iyo nkuru. Kagira inkuru. Ku mpano zawe wadusangizaho nk'imwe ku mpano zawe? Wakihangana kugira ngo dusangizeho n'Abanyarwanda, hari n'abantu, ntabwo dukurikirwa n'Abanyarwanda gusa, sibyo? East Africa, i Burayi hose baradukurikira. Impano, kuko iriya mpano ya mbere ntabwo nanjye nyemera ukuntu, ntabwo nyemera. Hari indi mpano wiyumvamo ku buryo n'undi muntu azavuga ati: "Uyu mukobwa njyewe ntanamufasha kuri ibi ashoboye." Ni ukuvuga ati njye mba niyumvamo ko nshobora kuririmba, dore ko nkiri umunyeshuri bari bampimbye akazina rega ngo ni Marina. Oya, ubu tuvuge ngo ndicaranye n'umuhanzi, ntabwo nari namenya ayo makuru. Oya, ntabwo nari nabyinjiramo neza, ubu ngubu ndi kubipanga gake gake. Yego. Uzi kwiyandikira indirimbo yawe ku buryo wayiririmba hano kuri kamera zacu n'abantu bakavuga ati: "Wa muntu nubwo agiye mu gakiza akajyanyemo Imana afite," cyane cyane ko ufite n'igishoro cyo kuba wahita wikorera indirimbo yawe? Ndumva warakize, ufite umeze neza. Burya umukobwa hano muri Kigali ufite inzu ye, ufite imodoka yitwaramo, uritwara, ufite umushoferi? Njye nditwara. Ah, ba wa mukobwa ntabwo ari umukire gusa, ahubwo babita baki, kamera, babita baki harya abakobwa baba barakize, nta barenze uruhombe, barenze uruhombero. Oya, ntabwo ari cyane, ntabwo twavuga ko nari cyane. Ibyo bintu urabishoboye kuba waririmba iyo ndirimbo yawe, cyangwa cyari kuyandika ntabwo urayishyira Oya, hanze? Ntabwo nzayibaririmbira ubutaha. Ubutaha. Yego. Nta kibazo, nta kibazo. Nabo bazakomeza badukurikirana, bazatubwira. Abazumva banakeneye kumva iyo ndirimbo yawe ni comment. Si ukukubona se, nimero yawe siriya? None nzaguhamagara uze noneho indirimbo uyifite. Kabisa, kabisa. Ikiganiro gikurikiye tuzagikora ari indirimbo nzaniye kandi ufite amafaranga, izaza ifite videwo, ufite n'urubuga bayisangaho, utazaza umbwira ngo witwa ngo Liza, nibajya kuri YouTube babure Liza uwo ari we. Icyo gihe nzabanza nkore audio, noneho ubundi kubera ko nzaba nasoje kuyandika, nzabanza nze mbaririmbiraho agace gatoya. Muzavuge muri comment nimba ari sawa, mba nayishyira hanze. Yose reka, ntacyo. Noneho ngaho bwira abakunzi bacu cyangwa se bawe, kuko nubwo sinzi neza niba ari izindi kamera ujya ujyaho, njyewe nagutumiye nk'umushyitsi mukuru nari mfite uyu munsi. Gira ikintu ubwira abakunzi badukurikiranye. Ikintu nabwira abakunzi badukurikiye, mukomeze dushyigikire. Bakora subscribe. Mukora subscribe, mudukurikira ku Buzima Bwiza TV. Murasanga ibintu byinshi byinshi byiza, ibiganiro bitandukanye, ibyamamare bitandukanye, ba filime, yaba aba muzika, bose bageraho. Nawe waje mu ruhande rw'abanyamuzika, ubimenye neza. Yeah. Ndi mu b'imbere muri mwitegura. Uri muri ba Marina b'imbere. Yeah. Ego, so si ahangaha gusa nkorera, dore no kuri Shenge TV naho wansangaho. Iyo nayo ni channel. Nayo ni channel. Naho wansangaho. Ushyiraho indirimbo cyangwa ho noneho ushyiraho za filime n'iki n'iki zanyu? Twa filime nyine, namwe muratuzi. Oya. Twawuncenje. Umutumirwa nazanye n'akasamutwe. Yagiye kujya kubaza ngo uncence ni ibi. Umutumirwa nazanye umunsi n'akasamutwe none. Ariko utwo tuntu twa uncence nyine no kunshaka. Hey, bakunzi bacu Ubuzima Bwiza TV, tubahorezaho ibyiza buri munsi, umunsi ku wundi. Ntago tuzabatengwa n'ibintu twabasezeranyije. Mwe mwakoze subscribe n'abatarayikora, mwihangane, ntabwo ari ibintu bigoye. Mukore subscribe kugira mujye ubasha kubona ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Ya, dusoza ikiganiro, murabona umukobwa twari twamubagejeho, n'ejo n'ejo bundi azaza abarenze uyu nguyu. Ni Bafaro w'Imana wabakundaga. Ciao ciao.